ko naravuze ngo sina ariko nukwivugira naraniganiriraga nti sinago mu Rwanda nahashakira umugeni kubera ko abanyarwanda nabonye bankuriye ibintu nabe ndabaye disappointed uwo muntu aravuga ati genda gusabira yuko ahantu hose wigisha bakwirukana gusa uwo muntu mu myuga ye yacukuye umusarani cyane noneho rero je navuze ni umuntu wacukuye umusarani ntago yatinye buriya no gucukurira imva umuntu muzima aho kugira ngo birukane cyangwa bajyane abarwayi bo mu mutwe abaduteye ibyo kuki twebwe ba victims ari twe tugomba kuba victims nanone double victims hey noneho rero barafinda twagaruka Mwaje kwirirwa ncuti bakunzi mu TV online uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda mwategure kandi mugiye kugezweho nange nsenge imana Theoneste Nyuma yuko kumbuga nkoranyambaga zitandukanye hakicikanya amashusho agaragaza Karasira Emabure avuga ko atashyingiranwa n'umunyarwanda kuko atifuza kubyarana n'umunyarwanda kazi kimwe no kubyara umwana w'umunyarwanda munyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko n'umuco Edward Bampore kimumvugo iteruye yanditse asaba ko Karasira Emabure akwiriye kwirukanwa ku kazi ko kwigisha muri kaminuza imvugo Karasira Emabure ntiyayakiriye neza nawe abigaragariza mu mvugo yashyize ku rukuta rwe rwa Facebook aya mahari hagati ya ministeri Bampore na Karasira Emabure yaturutse ku gace ka video y'ikiganiro yagiranye na televiziyo yo kuri murandasi kakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga wa 21 nyakanga 2020 cyane kuri Twitter maze bampora ikiyumvise ibyo Karasira avuga niko kumusabira kwirukanwa mu kazi ko kwigisha muri kaminuza y'u Rwanda avuga ko ngo utararezwe atarerera u Rwanda Karasira yumvikanye muri iyi video avuga ati jewe nari gushaka umugore utari umunyarwanda ntabwo nabyara umwana w'umunyarwanda first of all ubuzima ni bubi mu Rwanda icyo ni icyambere icyakabiri ntabwo nabyarana umwana n'umunyarwanda shaka ko amaraso y'ubunyarwanda yagenda amvamo bikarangira mu butumwa cyangwa comment ministeri bampora iki yanditse kuri iyi video yashyizwe kuri Twitter yumvikanisha Karasira avuga impamvu atabyarana n'umunyarwanda yavuze ko niba Karasira atifuza kubyarira u Rwanda ngo nta n'impamvu yo kururerera ministeri bampora iki kuri Twitter yagize ati utifuza kubyarira u Rwanda akwiye kuva mu barurerera kuko imvugo ye iraroga ntiwarera utararezwe Iki cyifuzo cya ministeri bampora iki kuri Karasira Emabure cyakiriwe mu buryo butandukanye n'abakoresha Twitter bamwe bamunenga ko imvugo yakoresheje atari nziza nk'umuyobozi cyane nk'aho yavuze ko uyu mwarimu wa kaminuza atarezwe hari kandi n'abandi bagaragaje ko bashyigikiye igitekerezo cya ministeri bampora iki bavuga ko ibyo Karasira yavuze bidakwiye nk'umurezi uretse abantu batandukanye basembuwe n'ibyagiye bivugwa kuri iyi video kimwe n'ibyagaragajwe na ministeri bampora iki Karasira nawe byaramusembuye yandika ku rukuta rwe rwa Facebook amagambo akakaye yibutsa uwo yise nyakubahwa ariko atavuze amazina ye nyirizina ubuzima yaciyemo mu myaka yashize bityo ngo atagakwiriye kumucukurira imva amusabira kwirukanwa ku kazi iyi mvugo Karasira Emabure yanyujije ku rukuta rwe rwa Facebook ejo kuwa kabiri tariki ya 21 nyakanga yagize ati wacukuye imisarane ntiyatinya no gucukurira imva abandi nyakubahwa ni wowe ubwirwa mu kiganiro yacishije ku muyoboro we wa YouTube yise ukuri mbona yavuze ko hari abaherutse kumuvugaho bamusabira kwirukanwa ariko ntiyabavuga amazina ni mu kiganiro yagiranye na barafinda Sekikubo Fred cyashyizwe kuri YouTube y'ukuri mbona kuri uyu wa gatatu tariki ya 22 nyakanga 2020 nagira ngo buri yumbaze nange reka noneho mbikubwire kandi nange mfate ntekinga advantage nsobanura ibibazo byanjye buriya ubu ngubu twiyemeje gukora icyo bita gukubitira ikinyoma ahakubuye eh gukubitira ikinyoma hakubuye kandi kiri mu ideye iyi rwose twashaka tukabizira kuko buri muntu wese afite igihe yavukiye n'igihe azapfira kudukangisha ngo tuzapfa kudukangisha ngo bazatujyana indera ibyo nago ibifungo indera ibigo by'inzererezi icyo nakubwira nk'abavuze ngo Karasira bayifuza ko yagindera Karasira ntago ari umuntu
njyewe ntago navukanye politique rwose nabwiye ngo tuze kuganira nange ubimbaze reka mbikwisobanurireho noneho politique nawe yagufasha ruko rudi maze kuvuka oya ntago ari ruda buriya ruda yaje nyuma ariko ruda nange numvise ari igisubizo nubwo njyewe kenshi nta politique njyamo ariko ruda numvise ibiganiro byanyu numva rwose ari ibiganiro birisawa rwose uya rwose bisawa ndetse n'abantu bavuga bati barafinde yarwaye mu mutwe iki ni ikimenyetso simusiga murabona uko amagambo ya tondika ibyo yavugaga mbere nibyo kivuga kiriya nibyo nusekeranyirwa magambo meza na mahoro nta muntu abangamiye nta mutwe wa gisirikare yifuza ngubeho ibyo ngibyo ariko giye nkubwo ku giti cyanjye nari mfite umuryango wanjye uzira genocide yakorewe abatutsi hafi ariko ni muryango wo kwa data nibo nari nsigaranye kwa mama bo ntago nari mbafite uwo muryango uragenda urashira noneho turarokoka umuryango wacu uri direct family irarokoka irokotse nabo baza gupfa nyuma ya genocide ariko bazira bya bindi kizitaririmba ngo urugomo cyangwa kwihorerwa byitiswe genocide bikaba ikibazo rero gikomeye iyo umuntu atinyutse kubivuga ubu ngubu ariko ubu kwa abantu benshi batangiye kugenda babivuga ntago bigiteye ubwoba ubu turabivuga rwose ubwo nagira ngo nkwibwira impamvu nange bashaka kunjyana hari indera no kugira ngo bagize ubwoba nanjye kuko batinya ukuri ntabwo batinya ubunini ntibatinya barafinda ngo apime ibiro bingana gutya ntibatinya karasira ngo ni mugufi cyane ni muremure batinya ukuri kuri bo ni bombe ikomeye bomba atomike ubwo rero nibyo natangazaga ku buryo bamwe bagiye banabigenderaho nk'uyu munsi turi kuganira nakurahira yuko hari umuntu wambwiye ariko ntiyambwiye izina rye ariko ambwira ko ari umuntu ngo ukomeye ngo kubera ku gahinda nagize ko naravuze ngo sina ariko nukwivugira naraniganiriraga nti sinago mu Rwanda nahashakira umugeni kubera ko abanyarwanda nabonye bankuriye ibintu nabe ndabaye disappointed uwo muntu aravuga ati genda gusabira yuko ahantu hose wigisha bakwirukana gusa uwo muntu mu myuga ye yacukuye misarani cyane noneho rero je navuze ni umuntu wacukuye umusarani ntago yatinya buriya no gucukurira imva umuntu muzima aho kugira ngo birukane cyangwa bajyane abarwayi bo mu mutwe abaduteye ibyo kuki twebwe ba victims ari twe tugomba kuba victims nanone double victims noneho rero barafinda twagaruka Karasira Emabre n'umwarimu w'umuhanga mu bijyanye n'ikoranabuhanga ari nabyo amaze igihe yigisha muri kaminuza y'u Rwanda azwi cyane kandi mu muziki nka Professor Niga akaba kuri ubu ari n'umwe mu bakunzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga cyane mu biganiro bye atangamo ibitekerezo yisanzuye binyuze ku muyoboro wa YouTube yise kuri mbona Edouard Bamporikiwe ni umunyamabanga wa leta muri Ministeri y'urubyiruko n'umuco umwanya yashyizweho mu ntangiriro z'ugushyingo 2019 avuye ku kuba perezida w'itorero ry'igihugu mbere yo kuyobora itorero ry'igihugu kandi yabanje no kuba umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda mu bihe byashize yumvikanye atanga ubuhamya avuga ko yacukuye imisarani hari mu kiganiro Bamporiki yagiranye na radio y'igihugu kuwa 8/8/2017 ndetse n'ubuhamya buri kuri YouTube bwo kuwa 21/2013 icyo gihe yagize ati nawe ucukuye indirimbo zo gushima zo mu gitabo zirashira nagera kuri metero ebyiri takarikangarukira nkajya mu hasi nkaripakira nkajya kuri mena natekerezaga ko nta kindi nakora muri iki gihugu atari ugucukura imisarani kandi burya ikinyoma gitinze ahantu kijya kwisanisha n'ukuri kuko kikwereka ibimenyetso byabyo Depite Mukabunani Christine yabajije Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente impamvu yagendeweho mu kugena isaha ya saa tatu z'ijoro nk'isaha yo kuba buri wese yageze mu rugo niba ifitanye isano n'ubushakashatsi bwerekana ko icyorezo cya coronavirus cyaba cyandura cyane muri icyo gihe ngo hakazwe ingamba zo kwirinda iki kibazo yakibajije nyuma y'ikiganiro Minisitiri w'Intebe Dr. Edouard Ngirente yagejeje ku Nteko Ishinga Amategeko imitwe yombi cyagarutse ku bikorwa bya guverinoma byerekeranye n'ingamba zo gukumira no guhangana n'icyorezo cya COVID-19
19 kuwa 21 Nyakanga 2020 Mukabunani yagize ati ndabaza kuri abantu batagomba kurenza saa 3 batarataha kandi turashishikariza abanyarwanda gukora kongera ubukungu cyane cyane abakora ubucuruzi n'ibindi kugira ngo nibura ubukungu ntibukomeze kuzahara none turagera saa 3 tugashishikariza abantu ko bagomba gutaha ese ubushakashatsi bwagaragaje ko COVID-19 yandura cyane cyane nyuma ya saa 3 kugira ngo twese dushyireho imbaraga n'abanyarwanda babyinubira bareke gukomeza kwinuba kugira ngo twumve neza impamvu ya saa 3 Murara Jean Damascene we yavuze ko hari abasaba kongererwa amasaha yo gutahiraho kugira ngo bakore akazi kabo neza Ati yuvuganye n'abacuruza barakubwira ngo nyakubaho mwadusabiye saa 3 z'umugoroba zikongerwa isahimwe ese isahimwe yongereweho ibikorwa byahungabana byaba bingana bite inshiro nyinshi abantu bakunze kugaragaza ko isaha yo gutahiraho ikwiye kongerwa kuko hari abo isanga bakiri mu mirimo bikaba ngombwa ko bayisiga bakagenda Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yavuze ko mu kugena isaha harebwa ku bintu bitandukanye yagize ati muzi ko mbere isaha yo kugera mu rugo yari saa 2 twigira saa 3 igihe kizagera bibe saa 4 na saa 5 iyo tugiye gufata ibyemezo by'amasaha duhuza ibintu byinshi mu rwego rw'ubuzima batubwira uko siyanse y'ubuzima ibisobanura nuko icyorezo gihagaze dusubira inyuma tukareba imyitwarire y'abanyarwanda umuco wacu yasobanuye ko icyemezo cyo gufunga saa 3 hari ibintu kigabanya yagize ati icya mbere nuko nk'ubu hoteli na restaurant zirafunguye ariko ntitubabuza gufata icyo kunywa umuntu ashobora kujyayo ariko icyo tuba tubara ni amasaha umara hahandi tukwemeye umuntu ashobora kujya muri restaurant agiye gufungura akanywa amacupa 3 y'urwagwa byeri cyangwa utuvinyo uko umwongerera igihe kwa guhana intera kurarangira agasabana kugira ngo tugabanye ibyo byago niyo mpamvu isaha imwe tutayongeyeho icyemezo cyo kongera amasaha mu cyumweru gishize cyaganiriweho mu nama y'abaminisitiri ariko agumishwa ku gihe cyagenwe kuko harebwa uko icyorezo gihagaze ati muzajya kumva wenda mu byumweru bibiri hari ikindi twongeyeho gishobora kuba isaha imwe cyangwa abiri nkuko twabigabanya bigasubira saa 2 bitewe n'uko icyorezo kizaba gihagaze impamvu si uko icyorezo cyandura nyuma ya saa 3 yasobanuye ko mu gihe umuntu yasuye undi uko umwongerera igihe muri urwo rugo niko gusabana bizamuka ati twarebye saa 3 tubona ariyo ikitubereye uyu munsi Mukabunani yabajije kandi umukarani usinda hoteli aba yanywereyemo Depite Mukabunani yagaragaje ko hari ibikorwa bigifunze nk'utubari ariko hakabaho uhura n'abakarani baterura imyaka basinze yakomeje agira ati ukibaza uti ese buri yavuye muri hoteli buriya mu byukuri utubari turafunze cyangwa dufungure bigaragare tumenye ko utubari dukora abantu bacuruze batekanye batihishahisha Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente yamushubije ati abasinda si uko ari byo leta ishaka natwe turabahana dufata benshi bakisobanura ikigaragara nuko abo duhora dufata ntibadufasha kurwanya iki cyorezo gufungura utubari hashingiwe ku muco wacu imyitwarire n'iby'inzego z'ubuzima zitubwira dusanga tutaragera icyo gihe cyo gufungura utubari ngo abantu basabane imibare igaragaza ko buri munsi polisi y'igihugu ifata abagera ku 1000 bafunguye utubari mu buryo butemewe bagahanwa Urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS rwatangaje ko rwabonye umuvugizi mushya usimbura CSP irarisenga warumaze igihe avugira urwego ku gicamunsi cyo kuri uwa gatatu tariki ya 22 Nyakanga 2020 nibwo RCS yatangaje ko yabonye umuvugizi mushya ariwe CSP Peri Uwera Gakwaye CSP Sengabo yari umuvugizi w'urwego kuva muri Kanama 2014 kuri ubu bakaba agiye gukomeza amasomo ye nk'uko byatangajwe na RCS tangazo ryanyujijwe ku rukuta rwa Twitter rwa RCS rivuga ko CSP Sengabo wari usanzwe ari umuvugizi w'urwego agiye gukomeza amashuri bityo umusimbura we akaba ari CSP Uwera rikomeza rigira riti turamenyesha abantu bose ko CSP Peri Uwera Gakwaya ubari we muvugizi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS uyu muvugizi mushya wa RCS CSP Uwera yabwiye ikinyamakuru kwezi ko yishimiye guhabwa inshingano nshya n'ubuyobozi kandi yiteguye kuzuza inshingano yahawe afatanyije n'inzego zitandukanye yagize ati iyo ubuyobozi buguhaye inshingano urazikora cyane kuko uba uzihawe n'ubuyobozi bugushyigikiye kandi nizeye imikoranire myiza n'abantu bose by'umwihariko itangazamakuru CSP Uwera yageze muri RCS mu 2007 ubwo yaravuye muri Minisiteri y'umutekano mu gihugu aho yarashinzwe ibijyanye n'icungamutungo ubwo yageraga muri uru rwego yahawe inshingano z'ushinzwe serivisi z'uburinganire n'iterambere ry'umuryango nyuma za kujya gukomeza amashuri ariho avuye ahita agirwa umuvugizi w'uru rwego
RCS tangaza kandi ko umuvugizi mushya azajya aboneka kuri telefone ngendanwa ariyo 0788513996 cyangwa 0733531328 ku muntu wese umukeneye cyangwa hari amakuru ashaka kumubaza. Ikigega cy'imari ku isi IMF cyatangaje ko cyasoneye Burundi umwenda ungana na miliyoni 7.63 y'amadolari y'Amerika arenga miliyari 14 z'amarundi leta yagombaga kwishyura mu mezi atatu ari imbere. Iki kigega kivuga ko ubushobozi nibuboneka kizongera gusonera umwenda ungana na miliyoni 24 z'amadolari leta y'u Burundi yagombaga kwishyura hagati y'ukwa 10/2022 n'ukwezi kwa 4/2022. Iki kigega kivuga ko ibi bigamije korohereza ta kubona imari yo gushyira mu rwego rw'ubuzima ukeneye byinshi mu guhangana n'icyorezo cya COVID-19. Mu kwezi kwa kane iki kigega cyatangaje ko cyorohereje kwishyura umwenda ibihugu 25 bikennye kurusha ibindi ku isi birimo n'u Rwanda mu kubifasha guhangana n'ingaruka za COVID-19. Bitandukanye n'uwo yasimbuye wayifataga nk'indwara yoroshye, president mushya w'u Burundi wagiyeho mu kwezi gushize yahise atangaza ko COVID-19 ari umwanzi wa mbere w'Abarundi. U Burundi bwahise butangira ibikorwa bishyizwemo imbaraga nyinshi byo gupima, kuvura no gukangurira abantu kwirinda COVID-19. IMS ivuga ko kimwe n'ahandi ku isi COVID-19 iri kuzahaza ubukungu bw'u Burundi, ivuga ko iteganya ko muri iki gihugu buzamanuka ku kigero cya 3.2% muri uyu mwaka wa 2022. IMF ivuga ko iki cyorezo cyongereye ingorane zari zisanzweho mu bukungu bituma igihugu bugikeneye cyane inkunga yo hanze muri uyu mwaka n'utaha, kuko ibyoherezwaga mu mahanga n'amafaranga yoherezwaga mu gihugu byose byaragabanutse. Kuva mu mwaka wa 2015 leta y'u Burundi ihagarikiye inkunga n'ibigo mpuzamahanga n'ibihugu bikize byo mu burengerazuba byashinjaga ubutegetsi bwa Pierre Nkurunziza guhonyanga uburenganzira bwa muntu. President mushya Evariste Ndayishimiye yatangaje ko Burundi ubu bwiteguye gukorana n'uwari we wese ariko mu bwubahane, yijeje kubaha leta yubahiriza uburenganzira bwa buri wese. Mu gihe gito gishize harimo imiryango yigenga yo hanze no mu Burundi yavuze ku manga makuru atangwa na leta kuri COVID-19 mu gihugu. Leta nshya ubigaragaza impinduka mu gutangaza uko icyorezo gihagaze mu gihugu. Mitsuhira Furusawa, umuyobozi mukuru wungirije wa IMF, yatangaje ko abategetsi b'u Burundi biteguye gukoresha iyo nyongera mu kurwanya COVID-19 mu buryo buciye mu mucyo, bakanatangaza uko bakoresha imari. Umugabo mu mudugudu wa Muvuga mu kagari ka Rwotso mu murenge wa Kibirizi mu karere ka Nyanza arakeka kwica umugore wamutemye ijosi ngo amusize amafaranga 70,000. Umugore yari yavanye mu kimina bakunze kwita Keya. Uyu mugabo ngo yamaze kwica umugore we mu gicuku yijyana kuri polisi. Umugabo ukekwaho gukora buriya bwicanyi yitwa Murindahabi Jean Pierre w'imyaka 54. Umugore yari afite imyaka 42, bari barasezeranye mu buryo bwemewe n'amategeko. Amakuru avuga ko yamujijije amafaranga 70,000 umugore yari yafanye mu kimina. Urupfu rwa nyakwigendera rwabaye mu gicuku cyo kuri uyu wa 21 Nyakanga 2020. Umwe mu baturage waganiriye n'umuseke dukesha iyi nkuru avuga ko umugabo yatashye nijoro kuwa mbere avuye mu kabari gaherereye ahitwa Imuyira, ageza mu rugo afata neza umugore we nyakwigendera n'abana be bararyama barasinzira. Ati mu masasita z'ijoro afata umuhoro yari yateguye abana n'umugore batabizi atema umugore we ahita amwica. Uyu muturage akomeza avuga ko ibi bikimara kuba Murindahabi yahise ajya kwirega kuri polisi iherere mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza. Abaturage bamenye iyo nkuru mbi bitewe n'uko akana karyamanaga na nyakwigendera kasigaye karira, baje kureba ikikariza basanga urugero rwafunze rwakinzwe n'uwo mugabo ukekwaho kwica umugore we. Bahita barwica basanganye na yapfuye n'umwana ariho amaraso, bikagaragara ko nyakwigendera yishwe atemaguye ijosi. Umuvugizi w'agateganyo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Ribu Dominique Bahorera yavuze ko aya makuru bayamenye. Yagize ati nibyo makuru twayamenye Murindahabi akurikiranwe icyaha cy'ubwicanyi. Bahorera akomeza asaba abantu kwirinda amakimbirane, haba hari ibibazo bakihutira kubibwira ubuyobozi hakiri kare. Iki kinyamakuru kivuga ko gifite amakuru avuga ko ukurikiranyweho kwica umugore we bari bafitanye abana 6. Uyu mugabo yari yarigeze gukurikiranwa icyaha cya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka 1994 atorokera mu gihugu cy'u Burundi, aho agarukiye abaturage baramuhishira. Abayobozi bageze aho biriya byabereye basaba abaturage kwirinda amakimbirane yo mu ngo, basaba gutanga amakuru ku gihe kugira ngo bakumire icyaha kitaraba.
gihe ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS rikomeza kugaragaza ko kudohora ingamba zo guhangana n'icyorezo cya COVID-19 bishobora gutuma ibintu bisubira irudubi. Hari ibihugu byinshi byaba ibyo ku mugabane wa Afurika no ku yindi migabane itandukanye bikomeza kugenda bisubiza abaturage babyo mu buzima busanzwe bititaye uko icyorezo cya COVID-19 gihagaze. Kimwe n'ibyo bihugu bidohoka ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19, Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Antoine Felix Tshisekedi kuri wa kabiri tariki ya 22 Nyakanga 2020 yategetse ko ibikorwa byose byari byarahagaze kubera icyorezo cya coronavirus bisubukurwa. Mu ijambo ryaciye kuri televiziyo y'igihugu, Felix Tshisekedi yavuze ko amaduka, banki, utubari, restora, inganda n'ibindi bikomorerwa bikongera gukora. Perezida Tshisekedi kandi yavuze ko inama, amahuriro, ibirori n'ibindi nabyo bisubukurwa. Ubusanzwe ibikorwa bihuriza hamwe abantu barenze 20 ntabwo byari byemewe muri Congo guhera kuri uyu wa gatatu, kandi imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange nazo zirasubira mu mihanda. Kwa gatatu kana 2020 nibwo amashuri yaba abanza, ayisumbuye na kaminuza nayo azasubukurwa. Perezida Tshisekedi yavuze ko amadini n'amatorero yo azafungura tariki ya 15 kana 2020 ari nabwo hazafungurwa utubyiniro, imikino, ibyumba byerekanirwamo filime, ibyambu n'ibibuga by'indege ndetse n'ingendo hagati y'intara. Tshisekedi yavuze ko korosha ingamba zari zarafashwe byatewe n'umusaruro wazo mu buryo byagabanyije imibare y'abagiye bahitanwa n'icyorezo cya COVID-19, mu gihe abakize bagiye nabo biyongera. Ikindi ni ingaruka gufunga ibikorwa byari biri kugira ku bukungu bw'igihugu cye. Icyakora Perezida Tshisekedi yavuze ko nubwo ibikorwa byafunguwe ngo ingamba zo kwirinda coronavirus zizaguma, kugeza ubu muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo abantu 8,443 nibo bamaze kwemezwa ko banduye COVID-19, abagikize ni 2,335, mu gihe kimaze guhitana abantu 194 ku butaka bwa Congo.